bakunzi ba gospel entertainment amoro y'Imana bane namwe kandi uwiteka azi kwifuza kwanyu ndetse buri munsi uyu munsi tubazaniye iki na makuru ku muhanzi ngabo medali uzwi ku izina rya Meddy tubibutsa ko uyu Meddy yabonye izuba ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa munani 1989 nibwo Meddy yabonye izuba nibwo Meddy yaje ku isi nibwo Meddy yabaye Meddy ariwe kugeza uyu munsi wa none nibwo yiswe ngabo medali uyu akivuka mu mavuka ye yavutse ari umwana utangaje kandi umwana ushimishije umwana ufite ubwiza ndetse n'uburanga uyu Meddy yakuze ababyeyi be bamutoza kubaha bakuru ndetse n'abato bamutoza gukunda Imana ndetse no kuyubaha uyu Meddy yatojwe na mama we cyane amutoza iby'urukundo dore ko atahwemaga kumuha inkuru zitandukanye z'urukundo buri munsi ngabo medali akabitega amatwi ye aribwo yaje kujya muri secular music atangira kuririmba indirimbo z'urukundo atangira kurimba secular music ariko mama we akajya amubwira ngo mwana wanje kujya muri secular music ni byiza ariko gukorera Imana nabyo ni byiza cyane kurusha ngabo medali atozwa kubaha Imana cyane nubwo ari muri secular music mama we akajya amubwira ngo mwana wanje wibuke ko Imana ari igukunda mwana wanje wibuke ko Imana ari ikurinda nubwo uri muri secular music uramenye ntuzibagirwa Imana kandi bibaye byiza watera intambwe ukajuririmbira Imana dore ko bizana umugisha ngabo medali uyu Meddy yakomeje kujya bita mu matwi ye akabishyiramo akabyumva ariko nibimubuze kuririmba secular music dore ko yabaye icyamamare cyane aho indirimbo ze zakunzwe hirya no hino mu Rwanda ndetse no mu mahanga uyu ngabo medali ku mbuga nkoranyambaga yakomeje kujya akurikiranwa n'abantu benshi cyane kandi nari uyu munsi wa none aracyakurikiranwa cyane uyu ngabo medali rero nk'uko mubireba yaje gutera intambwe aririmba indirimbo zitandukanye za gospel music nubwo yari muri secular music ariko kugeza uyu munsi wa none yamaze gutera intambwe igaragara cyane y'abagabo ava muri secular music ubu ari muri gospel music dore ko yabitangiye kera aho yaririmbye indirimbo za gospel music ariko akiri muri secular music nk'indirimbo twavuga yisengirira ubuntu aha yaririmbye indirimbo ngirira ubuntu iyi ndirimbo yakunzwe cyane na benshi hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga abantu bakayikurikirana buri munsi ndetse barayikunze nyuma yaho yaje gusohora indirimbo ayita Holy Spirit iyi Holy Spirit ni indirimbo yakunzwe cyane n'abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga dore ko iri mu rurimi rw'icyongereza aho yaririmbye asaba umwuka wera kugira ngo amukoreho abari we umuyobora nyuma yaje gusohora indi ndirimbo ayita ntacyo nzaba nubwo yaririmbaga secular music ariko mama we yaramwegeraga akamubwira ngo mwana wanjye Imana igiza mbere yawe aririmba indirimbo ayita ntacyo nzaba aririmba agira ati naho amazi yasuma naho umuraba waba mwinshi naho umuriro watwika ntacyo nzaba ndi kumwe n'Uwiteka uyu ngabo medali uzwi ku izina rya Meddy yakomeje kwiragiza Imana nubwo yari muri secular music uyu bidatinze ngabo medali yaje gukora ubukwe bw'akataraboneka ubukwe bw'igitangaza ubukwe bwabaye ubukwe ntangarugero bigaragara ko ari ubukwe koko bwari bwateguwe kuko bwarimo akayabo k'amafaranga menshi uyu Meddy akimara kubona ubukwe akorewe n'Imana ahita ashima Imana cyane dore ko yaje kuririmba indirimbo ye isa n'ahari ya nyuma ayita my vow aho yaje gukundwa cyane na benshi ku mbuga nkoranyambaga baravuga ati Meddy ni umuhanzi koko
ariko yari indirimbo isa naho yari ya nyuma kuri we muri sekira, aho yabonye ukuboko kw'Imana ahita avuga ngo nkwiye kuva muri sekira music nkajya muri gospel music. Tubabwira ko ngaba Meddy uzi ku izina rya Meddy ubu ngubu ari muri sekira music, ntabwo akiri muri sekira music ahubwo ari muri gospel music. Uyu yateye intambwe nziza cyane y'abagabo, aravuga ngo nkwiye kuva mu by'isi nkakorera Imana nyihumeka nkiriho nyihumeka, yo yampaye kwamamara, yo yampaye gukundwa, iki nicyo gihe cyo kugira ngo nanjye ntere intambwe ntangire nyiririmbire. Dore ko yaje gusohora indirimbo ayita Grateful, aho yaririmbye agira ati ndashima cyane, ashimira Imana ko yabaye mu ruhande rwe, ashima Imana ko yamutabaye, ashima Imana ko yagiye imurinda bitandukanye, ashima Imana yuko yagiye imufata ikiganza ubwo yabaga agenda mu muhanda, agenda hirya no hino, agenda mu bikorwa bitandukanye mu buhanzi bwe, ayishimira ko yamushyigikiye kandi kabana nawe. Iyi ni indirimbo Grateful yakunzwe cyane na n'ubu igikundwa, dore ko imaze kurebwa n'abantu basaga miliyoni n'ibihumbi 600 ubu kugeza ubu, ifite views zisaga miliyoni n'ibihumbi 600. Uyu ngabo Meddy tubibutsa ko ni umuhanzi ukurikirwa cyane, aho amaze kugira abamukurikira nabwo basaga miliyoni n'ibihumbi 116 by'aba subscribers. Uyu ngabo Meddy akomeje kwamamara, uwavuga ko akomeje kwamamara ntiyababeshye, dore ko n'iyi ndirimbo yasohoye ya gospel music bamuseka ngo ntago azayishobora, nayo iri kugenda yamamara, iri kugenda itera imbere babireba. Ahubwo turi kwibaza ngo ni iyihe ndirimbo ngabo Meddy agiye gukurikizaho nyuma ya Grateful. Ngira ngo bakunzi ba gospel entertainment, bakunzi ba Ikugarutseho TV, aho muherereye hose, amahoro y'Imana agumye kubana namwe, kandi mukomeze kuba maso, mukomeze kurinda intambwe zanyu, kandi mukomeze kurinda umutima wanyu kurusha ibindi bintu byose birindwa. Mwiragize Uwiteka, mwibuka kumushima, mwibuka kumushimira ibyo yabakoreye, mwibuka ku Uwiteka ariwe muremyi wa byose, kandi ku mwuka muhumeka ariwe yawubuhaye, namwe mukwiye gukora ibyiza hakiri ku manywa mugatera intambwe mukava mu by'isi, namwe Imana ikabashyigikira ikabagurimba nk'uko yazaguriye ya besi. Uyu Meddy nawe Imana yaramwaguye, dore ko yamuhaye umwana w'igitangaza yitwa Mayira, nuko ubu ngubu akaba ibereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango we bashima kandi banezerewe. Imana iracyabagura, amashimwe ngo aracyari menshi cyane ku muhanzi Meddy uzwi ku izina rya Ngabo Meddy. Uyu Ngabo Meddy cyangwa se Meddy, ngo amashimwe aracyari menshi cyane kuri we, ntimucikwe rero nakagaruka. Wowe utarakanda subscribe, iki ni cyo gihe cyo kugira ngo yikande ujya muri comment utanga igitekerezo cyangwa inama, nakagaruka kuri Kugarutseho TV.